Ikibazo ugize mwana we. Urumva nabaye ikibazo hano, reka mbareke njye nitahire. Mama Gasa, nzagaruka hano. Utahire. Aho ugiye tuza ngwino mugeze hano hanze, ugiye tuzavugana. Ariko se biti? Genda, gendera. Arewe, sawa ko. Abagore mwabaye. Niko arewe, ngaho mbwira rero, ubonye umukobwa utaye n'urwo wari wambaye. Ubwenge se uriya kurusha ubwiza? Uriya muntu afite amajigo, urumva ni nk'ay'inkonjo, afite amabuno ni nk'ay'imbata, urumva ntabwo wabona aho ushyira igitenge nkawe. Umugore wanjye rega niwe vuta ryanjye. Kuko utabivugaga ataragenda, kuki utankoragaho akiri aha ngaha, nkajya mbona uzamura? Reka da, reka da. Arewe. Ni bya bindi byanjye byo kumva ko Wari urimo gushima urya se? mu rugo. Wari urimo urya ngo umenye ngo warya? Ariko urabye niba ugira gutya ureba haruguru, wari wabaye urukebu wagira ngo sinakurebaga. Gute se, gute ko? Nakureba mbere. Ngewe ngiye Papa Gasaro niyahaye. Ibyo tubyihorere, wasanga ari n'umudayimoni uduteye aha ngaha Mwese cyangwa nabyaye sobanamungane, nibyo mba mvuga. Bakubwira izi ntonganya Ntizizongere. zizajya ziba nta mwana uri aho ngaho. Si wowe biteye, ni wowe Urumva? biteye. Habaye hari umwana, Ni wowe. ubwo wabisobanura neza, wasobanura uburyo. Ndabizi, wanteranya n'abana, wanteranya n'abana. Aho yabaye se ariwe wanteranya nabo Ni ngo wowe kugira ngo wanteranya batire? Kandi twebwe Kandi ari wowe ubizanye. Aho nyumve, Papa Gasaro abarengana iteka ryose. Ni Papa si iki gipesu cyagiye? Ubwo ugiye kuva ngo ni umukobwa wagiciye mbese, ubwo nabwo n'uriya mukobwa Ejo ubwo wambaye. Uzi ko uriya mukobwa apima nk'ibiro nka 300? Uriya ntamushobora. Wa mpungane, uriya ntabwo ari Ariko gategori kariwe yawe. ntaterura. Ntabwo iriya ari category yawe, reka jya ubyemera. Ndabizi reka, ndabizi. Njye wawe Ii. iriya ntabwo ari category yawe, ariko buriya cyakora cyo abazimu baba mu bagabo. Urandakaje. Abazimu abagabo mugira ntibaba ahandi ku izina ry'Imana. Urumva, ariko nta kosa tugize. Wari utagiye Ahubwo ndumva nshaka kumera amababa. Kurangura akantu kuko ntako nari nyweye karanshiranye. Ewe. Ngorera kandi kuko n'ubiteye so uri mu makosa. Mbega Papa Gasaro, wabibwira.